Ni ku isaha ya saa sita n'igice z'amanywa tugeze ku kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Cyuve ruherereye mu murenge wa Cyuve wa karere ka Musanze. Ni isaha abanyeshuri biga muri iki kigo batangira gufatiraho amafunguro. Cyakora hari abana bamwe dusanze bakerakera ku rugi rufunze rw'amarembo y'iki kigo, abandi bicaye hafi aho bifashe mapfubyi. Tuganiriye nabo bavuze ko bamaze iminsi babwirirwa babuzwa gufata amafunguro ya saa sita nk'abandi kubera ko ngo batararangiza gutanga amafaranga basabwa y'ifunguro, ikindi ngo bakaba bishyuzwa amafaranga y'umurengera asumba kure yashyizweho na leta, bamwe ngo bikagora ababyeyi babo kuyabonera rimwe bigatuma abana batemererwa gufata ifunguro rya saa sita bakabwirirwa, kandi ngo n'abatuye hafi y'ikigo ntibabemerere kuba basohoka ngo bajye kurya iwabo, bose bakaba bafungirana hanyuma isaha yo gusubira mu ishuri yagera bagakomezanya amasomo n'abandi n'inzara yose bigatuma biga basi inzira ntibakurikira amasomo neza. Aba ni bamwe mu twaganiriye bari inyuma y'urugi babafungiranye ngo badasohoka. Ababyeyi bari kuyashaka. None. None bari kwanga kuduha ibintu. Yeye. None biragenda bite ikigorwa nta muri bwige. Turi ariko turiga turi gusinze. Bibagira izi ngaruka mu migire yanyu. Ntabwo bituma twumva ibyo mwari mara twumva ikigorwa. None se ntumabwira kutika ababyeyi banyu bakiyashaka. Turababyira bakavuga ngo ngo amafaranga ngo nibazana amafaranga ngo niyo ngoma kandi baduca amafaranga menshi ngo baca ngahe abantu bishyura 19,500 tukigihembwe byose tukishyura 10,23 nishyuye 1,000 barabya abishyuye barabya naho batishyuye ntabwo barabyaga. Bamwe mu babyeyi twaganiriye barerera kuri iki kigo bavuze ko batirengagiza uruhare rwabo mu kwishyurira abana babo amafaranga y'ifunguro rya saa sita, gusa ngo babangamirwa no kuba iki kigo cyarashyizeho amafaranga menshi asumba kure ayo leta yemeje mu gihe bakiyashakisha cyangwa batarayabona yose, ngo bakababazwa no kuba abana babo babwirirwa ndetse bakanafungiranwa mu kigo ngo hatagira usohoka. Iki rero ngo akaba ari ikibazo kibabangamiye cyane gikwiye gukosoka. Turasaba kujya abo bana bareka bige tuyashakishe twishyure, ariko batekuje barabavana mu bandi bana ngo bataye. Ni ikibazo da. Deregiteri wadutegetse kujya twishyura 300,000. Iyo umuntu atayafite rero ntiwakwishyura 1,000 ngo umwana wawe arye, kandi baduca amafaranga menshi. Nta bundi bukire dufite busumbya abandi baturage. Reba nko kumuhoza ni 1,000 bishura. Kumuhoza n'ahandi no kukirizi. None twebwe kukiba twaka 300,000, nta n'ibiryo byiza baba, ni ibijumba n'amashu. Ugasanga abana barwaye diyare, nta n'ibiryo bizima baba. Biratubabaza cyane. Icyo dushaka nk'ababyeyi mudukorere ubuvugizi, natwe tujye twishyura amafaranga angana n'ay'ibindi bigo byishyura. Kuko hari igihe tujya mu nama deregiteri akadusinyisha ku gahato, nk'ubu agafata imyanzuro itemejwe n'ababyeyi. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'iki kigo buvuga kuri iki kibazo, maze twinjiye muri iki kigo umuyobozi wacyo Nzamurambaho Alphonse n'agasuzuguro kenshi kuzuyemo kwishongora. Avuga ko mbere yuko twinjira mu kigo twakagombye kubanza kujya kwiyanduza ku karere cyangwa se ku murenge, bakabanza kuduha uburenganzira bwo kumwinjirira mu kigo. Muri make dore uko yatwakiriye. Ubwo mwaciye ku murenge cyangwa mu karere kwiyanduza, nababwiye ngo mubwire igitifu umurenge mwinjiye mu murenge we ambwire mbakize. Uko kwishongura n'agasuzuguro ntibyagarukiye aho, kuko ubwo umunyamakuru yashatse gufata ifoto y'ikigo cy'ishuri, uyu muyobozi n'umujinya mwinshi yavuze ko ntawemerewe gufotora cyangwa se gufata amashusho, ndetse ahita afata ibikoresho by'umunyamakuru ashaka no kubimenagura. Nta burenganzira ufite bwo kumfotora. Uri kunyerekezaho kamera ukabona ndi impumyi se. Nayo kamera yanjye nkigendera wa mugabo. Nayo kamera yanjye nkigendera. Wamaye kamera yanjye turi kwifotora. Nikurekere. Nikusigira ndegende. Ndekera. Ubuziye nigende waye ndekera. Makamera yanjye. Ku murongo wa telefone twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Cyuve Gahonzire Randoir, tubanza kumubaza ku bijyanye n'imyumvire y'uyu muyobozi w'ishuri usaba itangazamakuru kubanza kwiyanduza ku karere cyangwa se ku murenge ngo ribone kumwinjirira mu kigo. Maze uyu munyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Cyuve avuga ko ibyakozwe n'uwo muyobozi w'ishuri bitemewe na gato. Izo ni nyine ni kondisi y'abayishyiriyeho ariko zitemewe. Byatuma basabira uburenganzira, haba ari makuru mushaka, ni itegeko ko tugomba gutanga amakuru, imikoranire n'imikoranire myiza n'izindi nzego. Ni inshingano zacu, si ibyo n'abanyamakuru. N'undi uwo ari wese washaka gusura ikigo akagira ibyo areba,
akaba yagira na input atanga mu bijyanye no wenda no kuba yatanga umusanzu ashobora gutanga umusanzu mu buryo butandukanye. Ku bijyanye n'ikibazo cyo kwima abanyeshuri ibiryo bakabwirirwa bakanafungiranwa ngo nuko bateruzuza amafaranga y'ifunguro rya saa sita, uyu munyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Cyuve yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kuko ngo nta mwana n'umutemerewe kuba yarya ku ishuri, kabone nubwo yaba ataratanga amafaranga kuko ngo hari ubundi buryo bwo gukemura iki kibazo ariko abana ntibabwirirwe. Urumva nanjye ngomba guhita mbikurikirana nkamenya impamvu kuko nta mwana n'umwe utemerewe kuba yarya ku ishuri mu gihe nubwo yaba ataratanga amafaranga, ashobora no kutabona amafaranga ariko ntibivuze ko atagomba kuba yarya kuko hari ibindi bikorwa umuntu ashobora kuba yakora bibyara amafaranga mu gihe wenda umuntu atamenya amafaranga kashi. Bamwe mu babireberaga hafi bagaye imyifatire idakwiye y'umuyobozi w'ishuri imbere y'itangazamakuru, naho ku bijyanye no kuzamura amafaranga y'ifunguro rya saa sita, kwiriza abanyeshuri ubusa no kubafungirana ngo nuko bataruzuza amafaranga y'ifunguro rya saa sita, ibi nabyo ngo ntibikwiye kuko leta yabihaye umurongo. Gaston Irembere, BTN TV. N'abaturage batuye mu murenge wa Gisozi baturiye ikibuga kirimo gukorerwaho uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga, bavuga ko babangamiwe n'uko iki kibuga kiri rwagati mu baturage. Ibi kandi babitangaje nyuma yaho umwe mu banyeshuri bari bari gukorera uru ruhushya yaje kwijajara akatsa imodoka akisanga iparitse hejuru y'urugo rw'umuturage. Ibyo aba baturage bavuga ko Imana ariyo yakinze ukuboko nk'aho ubundi haba haguye umuntu. Aba baturage babigarukaho muri ubu buryo. Ikibazo twahuye nacyo ni ikibazo cyaha aha bazanye ikibuga cya Auto Ecole aho bazajya bakorera ibizami bya permis definitive. Ubwo rero aha mureba niho bari bashyize gukorera demarrage, ni ukuvuga ngo ejo bakoze demarrage imodoka iraza dushiduka yaguye hani wacu. Ubwo rero tukaba dufite impungenge cyane z'iki kibuga bashyize hano muri hagati mu baturage. Ni ikibazo kivuga ngo niba bahashyize iyi Auto Ecole bakajya bakorera ama exame, icya mbere hari urusaku rw'amamoto n'urusaku rw'imodoka, ikindi ni ibimwabonye byiza imodoka zisota zigahita zigwa mu baturage, ikindi ni igitaka kiri hano. Dufite impungenge cyane z'ibiza z'ikibazo cy'ibiza, mwabonye igisenyi ejo bundi uko byagenze, tuvuga ngo ejo n'ejo bundi haramutse haguye imvura iteye ubwoba iri taka ryose ryaruhukira hano iwacu. Ni ukuvuga ngo n'ubusanzwe iki kibanza kijya kigira amazi akatobokera hano mu nzira, noneho rero babikoze gutya ubundi wenda ibyatsi byajyaga bihafata n'icyo, ariko noneho amazi araza akaruhukira hehe hano iwacu. Ikibazo dufite ni iki kibuga kiri aha haruguru murumva bakizanye mu baturage, twe dutuye hano gutya nagiye ntuye aha ngaha. No kuvuga ngo ikibazo twagize ni izi modoka ntabwo zikwiye kuza muri twebwa mu baturage. None ikindi kibazo twagize ni ikibazo cy'amazi, bahengekeye ikibanza hepfo amazi yose akajya ameneka aza gutya yinjira mu ngo zacu. Bakomeza bifuza ko nk'ubusanzwe nk'uko bari basanzwe bakorera mu murenge wa Remera ariho bakomeza kuzajya bakorera uru ruhushya, ngo mu gihe imirimo itararangiza gutunganywa kugira ngo ababishinzwe babe babanza kuzuza iki kibuga neza kugira ngo kidakomeza kugenda giteza ibibazo. Ubwo icyo dusaba ni ukugira ngo rwose hano ntabwo ari ahantu ho kwigishiriza imodoka cyangwa gukora ibyo bizame, ni uko bakura iki kibuga hano. Rero mu kintu twifuzaga ko abayobozi bareberera abaturage badufasha, n'ubundi iyi Auto Ecole yari ifite aho ikorera i Remera, ifite ibibuga bibiri ikoreramo bidafite ikibazo, bakayisubijeyo bakaza bakabanza bakiga inyigo ya hano, byaba ngombwa ko iyo Auto Ecole iza hano ntabwo tubyanze nk'iterambere wenda abayobozi babiberanye ubushishozi twe bakatwimura, bitangwa ko batwimura bakimura iyi Auto Ecole kuko
harimo ibibazo byinshi nkatwe nk'abaturage turabangamiwe. SSP Irere Irene umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda tumubaza kuri iki kibazo yadutangarije ko ahangaha bakoreraga ibi bizamini ngo batakiri kuhakorera ngo bityo basubiye aho bakoreraga mbere mu rwego rwo kugira ngo habanze hanozwe imirimo iri gukorerwa muri iki kibuga kugira ngo byo gukomeza kubangamira abaturage. Ibyo rero wambwiraga byo ku gisozi n'ibyo muri Gasabo itangaza ntekereza ko babasha kubisoma bigaragaza yuko muri Gasabo ibizamini bizakorerwa ahongaho ku gisozi kubera ko ari ho habonetse ikibuga cyiza cyari rero byatangiye gukorerwamo ariko kubera imvura imaze iminsi igwa byagaragaye yuko hari imirimo ikenewe rubanza kwakorwa ibyo bizamini bikorwe mu buryo bwiza kandi ntibibe byakorewe ubudahangarwa. Ni nayo mpamvu rero byabaye bihagaze kugira ngo umushoramari nyiri aho ngaho abanze atunganye ibisabwa niyo haba ari mu gihe cy'imvura cyangwa se cy'izuba ntibibe byagira icyo byishe. Aba baturage kandi bakomeza bavuga ko bafite imbogamizi y'itaka ryinshi n'ubundi ruturuka muri iki kibuga riri hejuru yabo. Bavuga ko umunsi imvura yaguye ari nyinshi iri taka rishobora kuzamanuka rikajya rwagati mu baturage rikaba ryakwangiza byinshi, ariho bahera basaba abo bireba kuba bakemura iki kibazo mu rwego rwo kwirinda ibibazo bishobora kuzavuka bitewe n'iri taka rirangwa muri aka gace. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.